ubeshya nukuri pe. Ibyo uvuga ntabwo ubeshya, mvi wacu nje gushaka imboro nawe uva iwanyu uje gushaka igituba. Kuko mwiriwe neza nkuko bisanzwe turagarutse ni Afrimason TV muri kumwe na Professor. Uyu munsi tugarutse gutwika amagini twongera kwibutsa abantu bari munsi y'imyaka 18 nago wemerewe kureba ibi biganiro byacu bigendanye n'amabanga y'urugo, dore ko bitakureba ntabwo urakura. Nawe mubyeyi cyangwa muntu mukuru ugiye kureba iki kiganiro, banza wirukane abana iruhande rwawe. Ibi biganiro bigemerewe kurebwa n'abantu bari hejuru y'imyaka 18, bibaye byiza yaba 22 gukomeza hejuru. Uyu munsi rero tuje kubaka urugo, dore ko ingo nyinshi zifite ibibazo byo mu buriri. Ketia arabanza abasuhuze ndetse avunagura amagambo, nanjye nka Professor nongera nunge muryo arimo avuga. Murakoze. mwiriwe neza, amakuru yawe ni Ketia yagarutse noneho aje mu mabanga y'urugo. Nukuri muramubona ngo ni uruhinja ariko arashaje, ariko njye ntabwo ndi munsi y'imyaka 22 da, ndi hejuru yayo, ndashaje kabisa. Uyu munsi rero mukobwa mugore nawe witegura kubaka urugo, banza umenye ko wavuye iwanyu bagukarangira ifiriti ndetse inyama warazihaze, amafi yo sinakubwira. Ujya kuva iwanyu ukurikiye imboro, ntabwo uva iwanyu ugiye kurya izo firiti. Niba uvuye iwanyu ukurikiye imboro wigira isoni, umugabo nawe umusanga kubera ko ashaka igituba. Tujye tuvuga ibintu uko biri, isoni zirisha uburozi. Ketia ndabeshyara? Reka ta, ntabwo ubeshya nukuri pe. Ibyo uvuga ntabwo ubeshya, mvi wacu nje gushaka imboro nawe uva iwanyu uje gushaka igituba. Kuko utakibonye biba byapfuye, kandi ntabwo babeshya. Kuko uza kunkwa uri kunshakaho igituba, kuko atari cyo uri gushaka wakwigumira iwanyu. Nanjye nza nkusanga nje gushaka imboro kuko mba nyikeneye, kandi ugomba kuyima nkuko bigize bite, nkuko bikwiye. Ketia, hari abantu benshi birwa babeshyanya hanze ahangaha ngo urukundo ni ikintu Imana yaremye mu muntu, ndetse icyo kintu mutajya mubasha gusobanura. Ubushize narakibasobanuriye. 50% y'urukundo ni imibonano mpuzabitsina, cyangwa ni ukurongorana, cyangwa ubyite gusambana bitewe n'amarangamutima yawe nuko ubyumva. Indi 30% ni ibirungo by'urukundo, kuko imibonano itariye nayibaho muri iyi si. Iyo uryamanye n'umugore wawe mu buriri, ugiye gukora iki? Ugiye kumurongora, kandi nawe aba yiteguye ko ugiye kumurongora. None se kubera iki? Yarangiza yambaye ibikuta bigezaho, araje kuryamya iruhande mu buriri nta n'ubwoba. Nawe wambaye urupantaro, reka sinakubwira barwita ntumenera ubufu, ugiye kuryama impande y'umugore. Kubera iki se? Yaje aje gushaka imboro. Muhimboro nkuko bikwiye. Nanjye mugore ndaguha igituba, kuko nicyo wanzaniye nta kindi, kandi ni inshingano zanjye. Ntabwo naje nje kugutekera cyangwa ngo nkurebe mu maso duhore dukina gahinde sheri shushu hani mutima. Ibyo tuba twarabikoze tukiri abasore, ukinere da turi bebe, kugira ngo navuga nabi ukarakara. Ketia, ariko iyo tumaje kubana ni igituba. Nashaka kurongore 5 mw'ijoro, nashaka kurongore 10 ku munsi. Ketia, kuko nicyo cyakuzanye nta kintu. No kuvuga ngo nari maze kuvuga 80%, ubwo hasigaye 20%. Twamaze kubona ko 50% y'urukundo ari imibonano mpuzabitsina, ari byo bita gusambana cyangwa kurongorana. 30 dusanga ari ibirungo by'urukundo, 15% ni ubumuntu.
ari rwo rukundo umugabo ashobora gukunda mugenzi we, cyangwa umukobwa agakunda umukobwa mugenzi we atamukeneyeho igituba, ari ubumuntu. Ibyo ni ubumuntu, si urukundo. Niyo mpamvu ushobora gusanga iyo umugabo akoze impanuka akabura ubugabo bwe, uko byagenda kose umugore nubwo yaba amukunda kuruta zahabu aramusiga akigendera. N'umugore uramutse agize ikibazo mu myanya ndangagitsina cye, umugabo aramusiga akigendera. Bivuze ngo rero tujye tureka kubeshyanya. Ninde wakihanganira umugabo we yaramutse acitse ubugabo? Ninde wakihanganira umugore we abaye nta gituba afite? Mureke kubeshya rero, reka tuvuge imbwa mu mazina yazo. Tumaze kugira 95%. Hari igice cya mbere 50%, imibonano mpuzabitsina 50%, 30% tubonye ko ari ibirungo by'urukundo, ariyo mafaranga. 15 ni ubumuntu Imana yaduhaye butuma ubasha kumenya ikibi n'icyiza, ukamenya inshuti mugendana utazikeneye uko musambana. Dufate nk'umugabo, abagabo bagenzi bawe bakakubera inshuti, n'umugore abagore bagenzi be bakamubera inshuti. Ibyo si urukundo, ni ubumuntu. Kuko umugabo mugenzi wawe aramutse amugaye mwari inshuti akavaho igitsina gabo, ntabwo wamwanga. vuga ngo akavaho imboro. Ariko umugabo mugenzi wawe avuyeho imboro ntabwo wamwanga, uri umugabo mugenzi we. ariko umugore aramwanga, ariko umugore we aramwanga. Bivuze ngo rero ubwo ni ubumuntu Imana yaduhaye butuma ubasha kwihanganira ikibi n'icyiza. 15 iyo yari 15%, naho 5% yuzuza 100% ni umugisha. Dore ko bavuga ngo umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza umuhabwa n'Imana. Ni ukuvuga ngo umugisha impamvu ufite gakeya, usanga abantu babanye bagasazana nta kibazo bahuye nacyo mu rugo rwabo, ibyo biba hakeya. Niyo mpamvu uwo mugisha w'Imana tuwongeraho, naho ntihazagira umuntu wongera kubeshya undi ngo ashobora kumukunda batasambana cyangwa batarongorana. Kurongorana byagakwiye kugira ahubwo 100% mu rukundo, kuko nta muntu wakunda undi mugenzi we atamurongora ngo bibeho. Nihagira umugabo umbwira muri iyi si umugabo waguriye umugabo mugenzi w'imodoka, ariko uba warubatse itaje ufite amakamyo akururana arenga iduzeni. Dore ko iduzeni ari amakamyo 12 ajya kurangura muri Kenya peteroli. Umukobwa wa Mbandazi cyangwa wa Kiradiha, iyo wamubengutse ya makamyo mujya ku murenge mugasinya ivangamutungo nk'aho mwafatanije kuyagura. Ngaho rero niba ugira urukundo rutari urwo navuze, fata ya makamyo yawe umpamagare, nanjye usinyire umpa agakamyo kamwe, nzamenya ko uri umuntu mwiza. Cyangwa ujye kuri momo yanjye unyoherereze 100 nk'agacupa, nzamenya ko ufite urukundo. barakagwaza baraguca iki? Ariko njyewe nyamara kamwe sawu nibitari ikamyo babima, kuko baranshakaho igituba. Ese umugabo mugenzi wawe aragushakaho imboro kandi nawe ayifite? Ibyo nibyo nahoze nsobanura Ketia. Reka tuvugishe ukuri, igituba gikeneye imboro. Ese umugore mugenzi wanjye yamikamyo yaba ncaho ikiza, ashaka igituba kandi nawe agifite? Rero tujye tuvugisha ukuri, ntitukajye twirwa tuzimura wahamagara wa mugabo ngo yango tuzakora bya bindi. Jya uvuga ati ngwino ndongore, sibyo? Ntacyo bitwaye, humura. MTN ntabwo izakumva nabi, ko twese tugira umubiri, nawe utagira umubiri, nanjye ngira umubiri. Ketia, twongera kubwira aba bantu bigiza nkana ko urukundo gusambana nta birimo. Hari abagabo muzi hanze ahangaha bitwa bamboro irakiza. Abakobwa benshi nabo bashobora gukizwa n'igituba cyabo, ndetse uzarebe abasore b'abapfubuzi, ashobora kugendera mu modoka nziza cyane atarize bitewe nuko yarongoye umuntu w'umugore. Ndetse ngo bivugwa ko umusore w'umupfubuzi iyo arongoye umugore umwe, 2, 3 akabarongora neza babaye bafite ubutunzi, iyo biherereye baganira na bagenzi babo barabibabwira, bityo abakiriya bagakomeza kwiyongera. Dore ko nta mupfubuzi ujya ukena, ari nayo mpamvu usanga abasore benshi b'abapfubuzi usanga bahora ku cyangwe
ntabwo tuvuze ko abanyabwangwe mwese muri abapfubuzi, kuko abapfubuzi bagira imiterere yabo n'imigenderere yabo ndetse n'imigenzo yabo. Icyo kubwira umusore w'umupfubuzi, nta musore w'umupfubuzi ujya uhonga abakobwa, kuko yizera umugongo we, ndetse abakobwa ahubwo baramuhonga. Katwikomereze tunoza amabanga y'urugo. Gusa nibi ntago twatandukiriye, byari bikenewe. Ikiganiro gikurikira tuzaganira kuri Mboro irakiza, igikurikira tuganire kuri Gituba urakiza. Gituba urakiza, Gituba urakiza. Gitubugira amazi, Gituba urakiza. None mugabo rero umaze gushaka umugore, mugeze mu gitanda, uvuye ku kazi, ntago nibasiye abakanishi. Umugabo avuye ku kazi n'ibivuta bya vidanje byuzuye intoki n'umubiri wose, araje ageze mu rugo ndetse yarengejeho n'agacupa, ahindukije umugore. Ketia, ibyo bintu abagabo bateye gutyo ni iyihe nama wabagira? Umugabo rero afite anje no ku mubiri agomba kumanza koga, yamara koga agasanga umugore we abereyeho kumushyushya cyangwa akamushyuhiriza amazi. Nese umugabo wabundi azashyukwa gute utamushyuhije? Umugabo arabanza umugore uzi ko kasi umugabo wawe uramubarira cyane, ntabyo mwigishije. Reka umugabo ageze mu rugo, urabizi ko akora akazi karimo, ariko akazi nje gukora, nze kukwigisha ukuntu bafata umugabo, ukuntu bamukarisa bakamutestinga, kugira ngo nawe azamuke. Ntibakajye batuzamura bonyine ariko kubera iki se? Oya, ntabwo ibi bibaho. Natwe tugomba kubazamura, kuko natwe turashyuka. Ese ubundi habaho umugore udashyukwa? Ndatekereza ntawe, kereka umukobwa utarasambana n'umunsi wa rimwe cyangwa ngo arongorwe, niwe udashyuka. Ariko iyo bakurongoye rimwe byonyine baba babaye nk'umusazi neza burundu cyane rwose. Mwabakobwa mwihangane kandi mwumbabarire, mutazantera amabuye nimba ngiye kubavuga nabi cyangwa se mbavuze nabi. Ubundi iyo ugiye gukora ibintu bwa mbere uba witeguye ko ugiye kubikomeza. Ese ugira ngo wakora ikintu rimwe bigakunda? Oya, ntabwo byakunda. Ahubwo iyo ugiye bwa mbere uba wumva waryohewe, wacikanwe, noneho uramwihamagarira. Ketia, hari umukobwa ntavuze mu izina rye, utazantera amabuye, nyuze Nyamirambo. Umusore izina yazamubita, arambwiye ngo nzamwamamaze, ariko reka mwihorere, reka mubabarire, kuko ewana arambwiye ati njyewe maje kuryamana n'abahungu 300, arankurikirana ariko azantera amabuye. Ariko mu bahungu 300 abahungu bandongoye nkumva ndanyuzwe ni abahungu 4 bonyine, ni nabo yihamagarira kuko bamurongoye neza kandi nawe yakibahaye neza. Ibaza abahungu 300 wallahi. Ketia, aho nakunganira uwo mukobwa warongowe n'abasore 300, akaba avuga ko abamurongoye neza ari abasore 4, ahubwo yagize amahirwe, yabonye benshi cyane. Ndongera kubwira abantu bari hanze aha ngaha, abagabo benshi ntabwo bazi kurongora. Nimunkamire mu kitoze, kuko iyo ndimo nganira n'abagore cyangwa bari muri komenti bavuga ngo Professor ari n'abanyibeshyeho ko ndi umupfubuzi, bagore beza, njyewe ntago ndi umupfubuzi, ahubwo njyewe ndi umuzibuzi. Ese ya Profe, bivuze ngo ntago uzi kurongora? Njyewe ntago nzi niba nzi kurongora, ubanza numpa nka kurongora aribwo nzabimenya bitewe n'amashimwe. Nzaguheze turebe kubize, bitari imbere ya kamera cyangwa imbere y'abafana. Oya, tuzabikorera imbere ya kamera kugira ngo nabo tubigishe. Okay, bafana mukurikiye Afrimason TV, wowe ntuzimye telefoni yawe,
banza ukore subscribe. Ikiganiro gitaha uyu mukobwa Ketia uhora imbere yanyu we na Professor tuzarongorana live imbere ya televiziyo, imbere ya kamera tubereke, tuzabereka kuvumbuka. wowe kora subscribe, like na share, ujye muri comment. Nimwuzura abantu 100 mwifuza ko mukeneye kubona Ketia na Professor barongorana imbona nkubone, tuzabibakorera, ariko ntago tuzabikorera mu Rwanda kuko bibangamiye umuco n'amateka y'Abanyarwanda. Tuzasubira iwacu kwa Ketia muri Ethiopia. Kuko nyuma nitugera muri Ethiopia niho tuzabikorera, ntago bizakorerwa i Rwanda kuko ibyo bintu i Rwanda uwo muco nturahagera. Izina ry'Imana tuzakora akazi mwumirwa kwa kunyaza mwirwa mwumva. Aya magambo tuvuga ntabwo turyoshya amatwi yanyu, nta nubwo ari ukugira ngo mubyumve. Twebwe turi abahanga barenze ubwenge bwanyu nuko mubitekereza cyangwa uko mubyumva. Wowe mugabo ukeneye kurongora umugore wawe, ntabwo yaje kurya ifiriti, ni yaje kunywa byeri, ndetse ntabwo yaje ngo umuhate ifiriti n'amata n'ibindi. Ibyo byose yabisize iwabo. Menya ko icyatumye urongora ndetse ukanabyara, banza urongore umugore wawe. Urongore umugore wawe umuhaze, dore ko hari abantu bafite ibituba, iyo bahaze bakenera kurongorwa. Ibyo bituba tuzabibasobanurira ubutaha, gusa kimwe muri byo nakibabwiye. Ibindi wowe niba ufite ikibazo kuri ibyo bintu, jya ujya muri comment ubaze ngo igituba ubu bwoko ubu n'ubu, niba mfite umugore ufite icyo gituba, ese namwitwaraho gute, namurongora kangahe mu cyumweru cyangwa kangahe ku munsi? Muzajye muri comment tuzabibabwira, ntacyo bitwaye, cyangwa se nabyo tuzabikorera ikiganiro ibutaha. Gusa mugabo, niba uri umugore wawe akubwiye ko arangije, banza umuhe akanya aruhuke ahumeke, dore ko aba ameze nk'umuntu uvuye kure cyane. Niba ngombwa umuhe akanya gahenge amere nk'usinziriye gatoya, nakanguka imbaraga zigarutse wongere umusabe ahindukire, umunyaze koko umurongore, dore ko kunyaza ari cyo kintu cya mbere kiryohera umugore, ndetse kigatuma umugore ahora yubaha umugabo. We mugabo utazi kunyaza, menya ko uri mahinja mu rugo iwawe, umeze nka wa mwana wabucura iwawe mu rugo. Kuba rero utunze umugore utazi kurongora nta kintu bimaze. Ube warabyaye abana 10 utazi kunyaza nk'umugabo, ibyo byose nta kintu byaba bimaze. Murakoze cyane. Imana y'u Rwanda ikomeze ibane namwe. Bye bye.